ntabwo wabyumva neza impamvu sinema y'Abahinde iri kugenda itera imbere. Uzi ko sinema y'Abahinde uko izagenda itera imbere ariko izagenda irusha Bollywood mu gutera imbere. Abahinde bari ku mwanya wa mbere mu gutegura filime nziza kandi zikunzwe cyane hano ku isi. Ni filime ziba ziteye emotion kandi akaba ari filime zirimo amarangamutima n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Kanda subscribe wiko no ko wakora kunzogera kugira ngo tujye tubana muri izo documentaire za filime tugiye kujya dukora kuri iyi channel. Hari ibintu byinshi cyane twakomeje kugenda twibaza kuri Krish Kane irimo gusohoka. Iyi ni filime irimo gutegurwa rero n'inzobere zigiye zitandukanye, rero bivuga ko Hrithik Roshan ari we mukinnyi w'imena ugomba gukina iyi filime. Twabonye ko mu gice cya gatatu irangira kare bamwishe, noneho mu gice cya kane biri kuvugwa ko Jadu Sumani wamuhaye imbaraga ari ushobora kuzamanukana ikibi kuri iyi si. Izi filime rero kugira ngo zitegurwe rero hasaba kuba hari ibikoresho byabugenewe bikorwa. Bifashisha ibitambaro bya screen, bakifashisha n'imigozi ndetse na kamera zabugenewe zibasha kuba zakurura amashusho neza. Ushaka kumenya behind y'iyi filime se cyangwa Krish irimo gutegurwa, nawe ugenda ujye kuri YouTube wandikemo behind scene Krish Kane, barahita bayikwereka iyi filime uburyo irimo gutegurwa. Ni filime rero biri kuvuga yuko ko rero yatwaye miliyoni 345, ariko bakaba biteze ko iyi filime izinjiza biliyoni 2.5. Ariko bakaba bashyira ku iteganyagihe bavuga yuko kose cyangwa ishobora no kubahombera. Iyi filime rero itezwe n'abantu benshi cyane se cyangwa abantu benshi cyane tuyitegereje turi benshi rero, kandi bari kuvuga ko ishobora gusohoka muri uyu mwaka wa 2026. Ese nawe witeze kubona iyi filime? Rero niba witeze kubona iyi filime kanda comment tubwire ati yego iyi filime ndayitegereje. Ese ibiganiro dukora aha ngaha birakuryoheye? Nawe niba hari filime wigeze ukunda mu buzima bwa se cyangwa wiyumvamo yitubwire tuzayigukorereho. Njyewe rero nge twabanaga muri izo documentaire za filime ni bamwita Kwizera Jean de Dieu. Reka mbabwira ati rero mukomeze kunogerwa na gahunda ducisha kuri iyi channel, kandi mukomeza no kujya mu yandi ma channel nayo muyasura mureba uko byifashe. Reka mbabwira ati naho ubutaha rero mukomeze mubeho, Imana ikomeze ibahezagire. Niba wakunze iyi video rero kanda like, ukore subscribe, uraba uri w'ingenzi cyane kandi urabukoze.